Mwaramutseho bakunzi ba televiziyo Umurage. Uyu munsi turi ku itariki 22 kwezi kwa gatanu umwaka w'2021. Twasuye inkambi yo kubwegera ahakoraniye impunzi zaje zituruka za Rurambo na Gahoro. Uyu munsi ishyirahamwe ryitwa Seiko Youth and Child and Youth Care Organization yabashije gusura impunzi ndetse akaba n'inshuro ya kabiri igera hano kubwegera izanye ubufasha butandukanye. Hano kubwegera turi kumwe n'umuhuzabikorwa cyangwa se umuntu uhagarariye ubufasha ukora muri coordination ya za mutualite za hano Uvira. Rero tukaba twamusuye dushaka kumuganiriza twumva ibintu bitandukanye Seiko ishobora kuba yabagejejeho. Mwaramutseho. Mwaramutse neza. Murashobora kutwibwira mutubwira n'akazi mukora hano kubwegera? Nitwa Shinga Gervais, nkora muri coordination nk'umuntu ushinzwe logistique. Dushinzwe kuza hamwe se cyangwa duhaha ibintu by'ubufasha biza bigana hano kuba déplacer bari hano kubwegera. Uyu munsi Seiko cyangwa se Child and Youth Care Organization yabasuye ndetse biravuga ko ari inshuro ya kabiri igera hano izana ubufasha butandukanye. Uyu munsi ni iki se Seiko ishobora kuba yabazaniye? Reka tubashimire cyane n'umutima wose kubw'urukundo bakomeje kugaragariza abantu bahunze bakurwa mu byabo bari hano. Iyi ni inshuro ya kabiri. Uyu munsi bageze hano bafite amabalo agera kuri 5 y'amahuzo y'abana ashobora guhabwa abana barenga cyangwa se bagera kuri 400. Bafite n'amakarito y'amasabune agera kuri 10 ndetse bafite na envelope y'amafaranga bashobora guheza bafashishamo ababyeyi b'abakecuru cyangwa se abantu bakuze. By'ukuri byadukoze ku mutima, turabashimira ku rugo bwitange no ku nkunga zabo bakomeze kugaragaza bazana ubufasha hano. Uyu munsi aha ngaha muri abantu bakoraniye barishimye kubabona inshuro yabo ya kabiri bagaruka baza aha ngaha, kuko na mbere bari bazanye ibyo kurya abantu barabahembura barishima. Uyu munsi twongeye kubabona tuvuga ngo bakoze cyane, Yesu abagirire neza. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Ndaruhuye Nelson, mpagarariye organization yitwa Seiko Child and Youth Care Organization. Twaje gusura abavandimwe hano basenyewe za Rurambo, Marungu, Irandondo yose murabizi mwese, niho twaje gusura. Ni ubwa kabiri tuje kubasura, ubushize muri uku kwezi gushize twabashije gufasha ingo 70 tubahereza buri muntu saki ya 25 kilo n'ibiro bitatu by'amasukari n'amata yo guhereza ababyeyi. Nibyo twari twaje gukora. Ubu twongeye kugaruka ngo tubashe gufasha bano bana batoya bambaye ubusa badafite icyo kwambara. Turabagana muri ibi bihe, niko kuza muri kadere ya organization yacu. Twari organization twahoraga dukorera ruguru cyane Minembwe, ariko kontite n'ibibazo byabaye zo gushenyera bano bantu bahangara Rurambo n'iriya za Marungu, biba ngombwa yuko ibikorwa byacu tubikonsantara hano, ariho tubishobora cyane. Twakomeje gukora n'abantu benshi bagiye badufasha, abaparteneri ba organization yacu. Hari n'abantu benshi abana b'iwacu bakomoka i Murenge bagiye badufasha nko muri iki gikorwa. Seiko yabashe kwishakamo inkunga kugira ngo tubashe gufasha abano bantu, ariko hariho amafamiye nk'abiri yagiye adufasha muri iki gikorwa. Nubwo hari harimo ubushobozi bwacu nawe k'umuntu famiye bita ngo ni Ngiriwe Neza Amoni n'umudamu bita Nyiramuteto Gracia, abantu hari igikorwa bashishe gukora gikomeye baratwunganira kugira ngo tubashe gufasha abantu benshi bafatika. Ndatekereza twafashije abana bagera hafi 300, aho buri wese yagiye ahabwa imyenda yo kumwambika kandi banezerewe bishimye, kuko n'ubundi bwa mbere bishimye igihe twabaganaga tubazanira ibiryo. Rero tukaba dusaba abantu bose babona bino bintu biri hano, ni abantu bacu baragowe cyane, bakeneye ibyo kurya, bakeneye ibyo kwambara, bakeneye byinshi nk'ibyo namwe mubatera inkunga mukeneye kugira ngo tubashe kubafasha. Urabona ni abantu benshi, kandi abantu benshi ntibabakore, leta ntibashe kubakorera ibyo yakagombye gukora nka leta. Niyo mpamvu dusaba imvukire n'abandi bazumva kugira ngo baze bakomeze badufashe tubashe kubana muri iki. Ego, murakoze bwana coordinateri. None se ko muri hano muri ba coordinateri hari abanditse mwamukorana
organization yanyu ikora gute bo murakoze ukuntu dukora dukora bitewe n'imigabane donc organization cyangwa se association ifite ubuyobozi buri bien structuré hariho base yacu nkuru iri base muri amerika ifite ubuyobozi buhagarariwe n'uwitwa Bisetsa Ntwari nkaho tureba hariho nabandi benshi harimo nabazungu bari muri yo structure systeme yacu hariho nabandi basore benshi bakomoka umurenge n'abakobwa natwe no muri Congo ninje uhagarariye structure yacu cyangwa se association ninje ukordona ibikorwa byose urepresenta organisation muri Congo donc nuko niko dukora turi bien organisé dufite ama structure giyatandukanye muri amerika na hanga ubu ngubu turakonta gukora indi systeme se cyangwa se indi structure muri Europe tubonye abantu dushobora gukorana kwa byazaba ngombwa kugira ngo tubashe kwagura ibikorwa byacu uko bishoboka rwose tukaba turi no gutekereza kuvuga ngo hano bwegera murabona hari abantu bacu benshi tugomba kwicara tuwasista twegera tumenya ibibazo byabo twazareba ukuntu twazigana biri kordone cyane na siège yacu iri USA tugakorana coordination ya muri Congo kugira ngo turebe ukuntu twashyira base hano hano kubwegera nubwo byenda tutavuga ngo ni heza cyane ariko ntabwo turi smart kurusha bari hano nubwo ari impunzi tukabana tukagira sheje toya cyangwa se antenne extension kugira ngo tuza twicara tumenya ibibazo by'abaturage bafite hangana muri make nuko nguko niko bimeze turi street asbele acikorera uvira mwenga na fizi ariko cyane bitewe n'ibibazo biri hano ni hano twabashije gutekereza dushobora kuza kuba dukorera cyane kugira ngo nabumva yuko bashaka kuba icyo bakorera abantu babyeyi batureba tukaza dufatikanye abandaritse buri muntu wese wumvisha akajye gukorera igihugu ngo arigaragaza atravere bano bantu bari hano rero turashimiye abapartenere bose harimo abazungu bagenda batanga amafaranga yabo makeya n'abanyamurenge se cyangwa abantu bakomoka muri karakari mvukire rero ndabashimiye nshimira n'abantu bose babashije kugira icyo bitanga murakoze mwebwe nk'abantu babashe kugera hano kugegera mwaganiye n'abaturage mwirebe n'amaso yanyu ibyangombwa ibyankenerwa cyangwa se mu gifaransa ibyo bita le besoin ushobora kuvuga ngo izi nizo besoin zikomeye cyane abashobora kugira icyo bakora bahera aha nizihe kuri uno munsi wa none ushobora kuvuga ko ariyo ma besoin wowe warebye abantu waganiye n'abantu batandukanye n'ahe ma besoin ahari cyane ni byinshi hakenewe ibintu byinshi hakenewe cyane cyane ibiryo kuko nibyo ubuzima bwa buri munsi nico cyane kuko abantu ni benshi n'ababazanira inkunga bazana inkunga zitabakwiriye bose ugasanga ibyo bajya baranyabanya ntabwo bajya ngo bahage bose uko bangana rero habonetse foro y'abantu benshi bakaba committed bagatanga amafaranga afatika kugira ngo bano bantu bashe kugaburirwa za byiza cya kabiri urabona hano abantu baturutse za ndondo ni milie iri trefura cyangwa se ikonje cyane kugira ngo baze bisange hano hari abantu benshi bagwaye za malaria kumva abantu bore ukuntu bafasha muri cadre ya sante kugira ngo bashe kugira icyo babafasha hanga ikindi cyongeyeho ni ukubafasha mu kubuza amashuri abantu bari hano urabona hari abana benshi kandi abo bose bakeneye kwiga no muri education abantu bagakora investissement abana bagashaka gukuntu bashobora kwiga nubwo bari hano batarazamuka zose ni leta igomba kubikora kugira abantu ngo babere rapatrie basubire bavuye ariko cyane cyane biba bikenewe ni ibyo ngibyo ni education ibintu za securite alimentaire na education kwa twitwa mwamikazi umutwari papa yarapfuye yari yitwa Musabwa umugabo wanje ari hano nshatswe mu muryango w'abagorora twamanitse duhunga nuko sande ni ukuri mwarakoze bantu b'imana mwatwitayeho mfite abana batanu none ndore umwana wanje umwe niwe wapokeye nuko mugerageze muzopokeze n'abandi twarashimye cyane iyo tutabagira tuba twarapfuye ntituba tuzi aho twari tu ariko imana ibaha umutima ukunze mutwitaho nuko murakoze muzotugirire n'ibindi tutarabona imana izoba duhera umugisha
ayi